Kubita! Uriya mwana waza kumufungirwa. Ese
byo gufungirwa kandi biraza mu bite. Umwana utaruzuza imyaka y'ubukuru kamushyira mu nzu yawe ngo ni umugore ngo wararongoye. Kuri uyu musozi wose nta muntu utabizi. Nta muntu wigeze mbona. Nta wakubonye mu bana mu nzu twese tubizi. Ninde utazi kuri uyu musozi kuri ari umugore wawe? Oya se bibivuga cyane. Nese ibyo bintu byazamo no gufungwa. Yego we. Nese wafungwa. Wowe uramba baje. Ndabona warakomanze ku marembo ya gereza. Wowe baragufunga nureba nabi. Hashoni. Ibaba we. Ufashe umwana utaruzuza imyaka y'ubukure mu nzu mbira. Ni iki nakora? Mbira ikintu nakora. Mbira ikintu nabigenza. Hashoni, icyo wakora? Ubwo wagiye gutinyuka ukamufatwa mushyira mu nzu yawe atuje imyaka y'ubukure ukamushyira mu nzu yawe ukamurongora ukamutera inda urumva genda ubitekereze genda ubitekereze uyu mbasi cyakora none se kuba uruhu ubundi je bintu kare ko siza kubiyimbwira ujya kumuzana nari mbizi ujya kumuzana nari mbizi wowe utekereze kuri gukomaga ku marembo ya gereza nibuze ubwenge gadi njye ngugira inama nk'umubyeyi ugende ubitekereze we baragufunze bakurahiye aho twinika mwanya gutekereza we iyo uza kugira bara muretse kare umwana ungana kuri umwana urinje utarushira mu nzu rwawe ikangume hano ikangume hano ngiye se kigikira amafuti ngiye se kigikira amafuti bazafate bamfungane nawe ndeka mubwira azabe hano rero noneho aha bivuga ko arya mutenda yuhe ha soni we baragufunze nturaye ibaba we ndamfashe ikote nta nikigore tugashyandikirayo ihute ugenda utekereze kuri ibyo bintu icyo nzi cyo wowe uriya mwana azavuka kuri muri gereza oya we we munyura hani ho haji bizamuka aywe ako se manda abayi cyu munyagwa ko yari muzima mukanye kagabo kararemere ko ndamaze minsi ngaha kuri ko mva tangiye kunuka we Wait. None se bunaho twebwe dutwe arwaye. Uyu mupfuse nawe amaherezo naye yayi mugende. Kandi ukameze nka gakaruvate. Egera hijya ari kutampirika mu mukino. Ariko se n'umwaje mu kajye nyuma z'ukigira imbere nimba abantu b'imbere mwananiwe. Ariko urunguru. Ariko n'umuntu usanzwe gatagira umutwe mere. Ukoresha nk'inzi n'inzovu gusa ntagutereye. Gutereye ku bitugu mutereye mu ntoki. Ariko rwose mujye mumenya kuma muri kuvunisha abantu. Iyi ntindorira. Ariko gasi. Wakeme kushaje nk'icyango cy'amasi. Utware wenyine. Waretse gutongana. Utware. Mukire hasi turarushye natwe. Utware wenyine. Ariko. Wowe bayako ariko gubaye. Urari yatari umugabo mugenzi wacu akaba ari cyacu. Kuziko uyu ngoba gutera utamvunisha uri mu mwanya wacu akaba ari n'isi yacu. Mwanya wawe. Iyo se n'icyo tiyobona bwo buvi. Ubuntu bumeze gute? Bwo buvi. Ushakoraga amasiporo hariya. Izi cyakwa zifite zibisanga uburuso bw'umutuku ni cyakwa nyabaki kwasanga zaraboze zaranutse wagiye ukoresha isabune ihubura ko bura kanyo nkubaza ugira ngo umutima terura nkubwire ka kumvunisha cyane ubwo gwereye hejuru yawe ndi kureba yaba ari ibigaje byahiye nako ugasanga ibijumba byahiye uba wasamye uri kurya wakeruye ukareka kuvunisha ako ko murimo gutongana muteriye ku mutwe uyu mugabo arwaye igicuri tukaba duteruye hano ku kibuno ubundi mwaze tukagwa imbere uzineza katari igicuri umuntu urimo guturufuza kuba dusuri giri ari guturufuza turagiye imbere noneho nazo buriya rero shawe iyo mbonye umuntu urengana buriya birambabaza cyane ariko riyoberanya basi wagiye ureka kwiyoberanya Ese buri uyu mwana mwamuretse mukamuhamaho. None se birakurebaho iki? Ese ko mbamo n'ubundi ushaka kwivanga? Niki kintu kikuremereye muri? Kwivanga rwose kandi kuri n'ukuri. Komeza wigire mwiza barakuzi. Ntacyo umuntu abatazi. Ahubwo umva nkubwire. Yiba byane nibishoboka. Nuko mbona birimo kuntindira. Ubundi ngiye gahunda yanjye nuko mukano heri abyara. Yamara kubyara akarera uriya mwana yamara kugiraho hejuru ho gato ubundi nkaita nshaka uburyo basezerana bamara gusezerana
hanyuma akazamushakaho impamvu baza ngo ubundi bakagira gute nuze ndi kugira ngo kugimwe mu mushako mwabwo mu gimbere kadusene ntago twapfa mwebwerekana imisuzi ariko yishende ni mukomeze inyuma ikibazo n'umusuzi w'umugwaje mwe nta nagahenda ngo igicuri igicuri docteur babizi ngaho vaiterero ku kibuno nawe arewe murasigana muri kumutwe ninge rero wemerewe gufabwira nsaba y'inyuma niba kuko gasaba imbwi gufa kandi nsaba gufa byamubera nawe ndakubwiye ngo gasaba imbwi gufa nawe kariye zingaro z'amara yimbwa urakabizo mbwa nizo zinga umva umva none wa musege ugurabwa terura wigeze basu bundi mu mutwe yigeze se bigango terura turebe ngamba bariye basu tukamugeza kwa muganga byonyine abagore nabo namarira ubugurarira nde nyoko arahari Ibi byose ni nanjye ubiyoboye. Je ndi umuyobozi. No, bona mbona uyu senga uya gusenga ni ushaka icyacu senga. Senga haguru cyane. Je mfite nuko. Utagira ubwoba sabwo nanjye nkongeraho ubundi. Ni kwa madam. Uyu mugabo turi kwirukankana ngo tujanye ku bitaro. Yego. Afite mituweli cyane ayo mufite. Ehe. Murayigira? Ehe. Ntamitweri. Cyampaye. No si niba ntamitweri mufite ko ndikona nawe kuri we wenda kubyara. Birage biravaye birajaye. Biragenda bite? Ibyo bireba gadi. Nuko se ni uko byaza se. Ibyo bireba gadi niwe mugabo wanjye. Ubwo kandi nagira ikibazo. Wowe uzabikemura. Kanyonga murakorana? Wowe tabi muyobozi. Ngo ni uzabiyobora natabyara njye nshinzwe iki kuri yonda yawe ku buryo wambwira ngo ninjye uzatanga mu mituweli abarira mbivuga tutiteza aba bantu abarira kuko twashaka tukanabiteza sha inkuru ibaye mama mbivuga nguteze amatwi nyine mbwire amagambo yawe ubundi akamushakaho impamvu bagakora divorce bakagabana byibuze akagira ikintu akora kuri kariya fana naho ibindi byo bintu byose unyibwirijwe ni ibikizi bakagabana Era kuguruye pe neza urashaka kugurisha umwana wawe. Nakubwiye ngo nawe ubyara umukobwa. Ibintu bikakubaho nkabiriye. Nawe wari kumera nkanje. Ubundi se wowe utaniye he nanjye? Ushaka kunyigiraho mwiza ngo wenda ngo ibyo umunaga bize. Ibyo uzise nibi umugabo wawe ari? Nimburi mwiza koko nkuko ubivuga ushaka kwerekana abantu bose kuri mwiza uri inyanga mugayo. Mweko mutavuga mutinyi misuzira. Je none nakubwize n'ukuri. Gakwera bagatema bagagasarura. Ndagusetse. Banyirago kandi. Ndagusetse. Eh. Ari mu gihe umuyobozi w'igize ateri. Wigize ibiki umva nkubwire. Urukubwira ndetse. Rukunganiza. Wowe ndikubwira. Ni ntakumva. Akabaye kujyana umuntu kwa muganga byabaye imigani hano. Iki byiza. Ndakubwiye ngo bagatema bakagasarura. Akagaki umva nkubwire. Agaki bagati igiye nikigera Je nino hose barabizi nta mirima ngira umba nkubwi waza ukavuga uko muri mije gwagezi wanje igiye nikigera ukuri kuzajya hagara hey ibintu wigize nje ibintu nigize ukuye kuri ndanabizi ko gadu twayitishimye ibintu yigize ni nuko nyina nagutwagutabaje kwivuko ntago mwishimye hanyuma se ko umugabo wanje ataragarutse nibyo bitumye ushaka gusenyera umwana ukiri muto kugenda shere iki Nimburi uri nyanga mugayo nkuko ushaka kutwereka utari umugome nkanje ariko age sinagurishijwe ariko uri kugurisha umwana kandi ukamugusha naho utazagira icyo ufataho ari ase hari nawe uyuza kubura umuko uri umubyeyi wabyaye umukobwa akamera kuri agashaka kagabo kameze nka kuriye nawe wowe wakora nibindenzeho ona sari ndikubona Rega ndumva nzi cyane nyine jya wiyoberanye mu bantu batakuzi sibyo ako nibigira kuri nge nyine ntukaje ukora ibintu bituma nicuza ikintu cyatumye nkugira inshuti nta nisoni wese bavuga iki ariko se nakirwa mvuga iki ko namwe muri imbere mwanze gukora gato babarira mbabarira nta kibazo nshaka ko kiri tumujyane kwa muganga ibihari hagati yanjye nawe nta uzibi hagati yanjye nawe je none ndakubwiye ngo mu buzima no mu maraso Murugo mudugutu. Nta numuntu wampagarara imbere. Nese kugwagara
imbere niki ngiye nkubwiye ko ibihari terura tugende ariko mwana turo nana kwerurire kwirwa ndigufata mama mama ngo bidahita ndushaka biterwa hasi ariko ko byagukoraho ndikubinda sindikubinda ndikubinda iki ruhinja iki akizura tungene n'ingu ni muganga watende nawe ariko ubundi madam nana kubinda kuri no kandi wewe